Nshuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusazwe tubageza makuru gatano kuri gatano reka makuru yacu tuyahere mu mujyi wa Kinshasa hangaha aho indege ya Perezida Tshisekedi yabashije no guhanugwa na M23 mu burakari bwinshi cyane ndetse no mu matangazo yaje gusohora mu kinyamakuru cya Voice of America ikingi iki ni kinyamakuru gisanzwe gikorana na France 20 country kingi kinacyo kikaba gisanzwe gihana makuru rero mugiye rero baje kubaganiriza M23 ndetse n'abaturage cyane cyane nk'abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda nuko baje kugaragaza amaranga mutima yabo aho ubu igisirikare cya FARDC kiri kugenda gitangaza ndetse kikanavuga ibintu bitari byiza ndetse kikabasha no kubangiriza ibintu nk'ibyo munyihangane kuba nsetse bakunze ba Mr. Joyinda narwango imba mfiti y'abantu ahubwo no kwirengagiza imibabaro yose yo kuri iyi si ariko tukabasha kubagezaho amakuru meza cyane yizewe rero mumbabare nakari kabashije kunyuramo kugira ngo mbashe guseka narwango imba mfite ariko mu byo twari tugiye kubanza kubagezaho no kuba ngo kuri izi saha igisirikare cya FARDC kiri gukoresha intwaro zikomeye cyane ariko byose bikaba iby'ubusa ndetse bikaba ngombwa ko baza kwaoka mu baturage bakabasha kubangiriza ndetse no kubakorera ihohoterwa ridasanzwe ni mu gihe igitsina kobwa kiri gukorerwa ubusambanyi bumwe burenze cyane aho igisirikare cya FARDC kiri kugenda gikora ibingibi ndetse bikaba ubugome ndengakamere mu baturage mu byo baje kugaragaza bavuze ko igisirikare cya FARDC ko nta gihe na kimwe kigeze gikora neza ahubwo ko cyaje gishaka guhohotera abaturage ariko byose bikaza kuba iby'ubusa mu baturage mu gahinda baje kugaragaza nuko baje kugaragaza ko igihe habaga inama ikomeye cyane mu mujyi wa Goma ndetse iyo nama ikaba yari iyobowe na Vice Perezida wa Perezida Tshisekedi nuko yaje kugaragaza amarangamutima atari meza cyane biza kuba ngombwa ko biza gufatirwa umwanzuro ndetse bamwe muri bo baza kunenga ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi bavuga ko byanze bikunze ngo kugira ngo nibize gufatirwa ingamba cyangwa se bifatirwe n'umwanzuro nuko abaturage baje guhura n'akababaro gakomeye cyane ariko ibi byose bikaza gufatwa n'umwanzuro n'umutwe wa M23 bitewe nuko ari wo wari ufite ubushobozi bwo kurwanya ubu butegetsi bubi ni mu gihe M23 yabashije kuganira n'ibi binyamakuru bimwe na bimwe bitandukanye aribwo bavuze ko bakimara kubona iriya nkunga y'indege iri mu bwoko bwa MI24 na MI25 ubwo yakoze akazi gakomeye cyane ndetse icyo gikungi kikaba cyari kiyobowe na Sultan Makenga ndetse akaza gukora amateka atigeze abaho muri uyu mujyi cyangwa se ku musozi wa Kichanga. Uyu musozi wa Kichanga ni umusozi ugoye cyane aho ubasha guhana n'imbibi n'inyamaswa zikomeye cyane ndetse akaba ari hafi ya parike ikaba yaririmo ikora amateka akomeye cyane muzi yuko rero mu minsi yashize ngo inyeshyamba zimwe na zimwe zisanzwe zikora urugomo rukomeye cyane bashatse gutera igisirikare cya M23 byose bikaza kuba iby'ubusa asigaye M23 nayo igashakisha uburyo kiyirwanaho nje nababwiye yuko nitwa Mr. Joyinda wowe bakwita nde nje nitwa Mr. Joyinda mwenye umusamariyano utarasamanywe cyaha inali hehe wewe bakwita nde reka twere gukomeza muri ibyo ngibyo ndetse tutibagiye no kubabwira ko kugira ngo amakuru abagere gatanu kuri gatanu nta kindi musabwa usibye gukora subscribe cyangwa se subscribe like share comment ndetse gukanda no kuri ka kazogera nawe bikaba byemewe kugira ngo tujye tugendana buri uko dukoze namwe buri uko mugiye mudukurikirana ku mutima wanyu ndetse n'ububasha bwanyu tukaba rero tunabibasabira ububasha bwanyu ko mwagiye ko mutanga ndetse mugatanga na support ikomeye cyane gusa aho tugeze nabo ari ku bwacu ni ku bwanyu nacyatuma rero tutabashimira ndetse tukanabaha namakuru meza cyane yizewe iyi foto mureba hano
ni ifoto y'abasirikare batatu abasirikare nabo muri M23 na abasirikare biyemeje kuzagwanirira ikiremwa muntu cyose kizaba kizira ubusa na abasirikare bavuze ko byanze bikunze ko batazigera babogamira ahantu hari ikosa na rimwe rikomeye cyane nge nababwiye ko akaryoshye ko katajya gahora mu itama ahubwo gahora kavamo ndetse ubashije kukarya yifuza kuba yakongera akakaryawo bitewe n'ubuyohe bwako nje nababwiye yuko rero uzareba amakuru kuri Mr. Joy ndabyanze bikunze azajya yakurikira buri uko bwije nuko bukeye kandi tukaba tubasha no kubashimira nababwiza ukuri rero ubu ngubu kuri izi saha niweho wicaye ahantu hamwe witeretse igisoro cy'ibiryo uri kumwe na sheri wawe ufite amahoro asesuye nakubwiza ukuri yuko ko twakagombye gufata umwanya tukica tugasengera aba bavandimwe bacu bari mu duce tumwe na tumwe M23 itarabasha gushikira neza ariko mu gihe yihaye intego ko izabasha kutujarira ndetse abo baturage bari mu bibazo bikomeye cyane bakabasha kubivamo ni mu gihe abaturage bamwe na bamwe bagiye bava muri utwo duce bashaka kugira ngo basatire aho M23 iri mu gihe yaje kuba ngombwa ko mu baturage mu byo baje kugaragaza ndetse n'amarangamutima yabo baje kugaragaza ko nubwo babashije kurokoka abandi bagenzi babo basigayeyo ngo ko batamerewe neza ahubwo bari mu bibazo bikomeye ni mu gace ka Kicanga ndetse na za Rumangabo muzi yuko hano muri za Rumangabo hahoze ikigo cya gisirikare cya FARDC ariko biza kuba ngombwa ko igisirikare cya M23 wakiza kwashikira ariko nubwo cyashikiye umuntu nazajya babwira agace ka Rumangabo nimukaje mwumva ko ubwo M23 ko ariho ihari hose ahubwo haruduce tuba tumwe na tumwe ibitarageramo tukaba duturiye kure yaho ngaho nimuge rero abaturage bahoze bagwanira ko babagera muri icyo kigo cya gisirikare ko bikaba byaranze M23 ari nayo mpamvu yaje gutangaza amakuru byose ikavuga ko igiye gukoresha iyo bwavaga sigaye bundi bakabasha kuba batabara abo baturage hakiri kare ariko bavuze ko byanze bikunze ngo izi nyeshyamba za Red tabara ndetse n'izi ngabo za East Africa Region de Force izi ngizi akaba ari ingabo zimwe na zimwe zagiye zituruka mu gihugu cy'u Burundi ariko zikaba zarishe amasezerano zagiranye na M23 mu gihe yari yaraje kwandika amasezerano avuga ko igiye kubarinda abaturage ahasiga ubundi nabo bagasubira mu busivile bwabo ari nayo mpamvu bavuze ko byanze bikunze M23 yayise itangaza ko ubugome barimo bakoregwa bagiye guhita bafata aba basirikare nabo bakabasha kuba babakorera ubugome budasanzwe ariko ibi ngibi byaje gutangazwa kuri tariki 15 z'ukwa 8 izi ngizi rero nibwo M23 yabashije kuzibyaza umusaruro ndetse baza kugwana inkundura rero karero amakuru yacu tuyasorize hano yari Mr. Joy nda dore ko akaryoshye ko kadahora amwitama ciao ciao namukana.